ariko benje wakanditse ngo Young Jeezy nushaka kandi kiramo nka ndamenya kubyandika byose ubwabyo cyangwa ngindirimo twa my president eh niba ari uyu ndabura niba ari uyu urabwiye ntako ngiye ndabura filme urabura filme n'uyu ko ubona kuzambaye bihuye eh uyu nguyu ni sawa eh uzambaye birahuye niba ari uyu ndabura filme urabona sibwo mbahumbije naza bakantu bavuga gabashyize mu karaga reka tere ku mbatwe eh we ni sawa birahura eh yo ndacyabutugendo urabuga maherena se na tatuaje we birahura cyane si ibintu byoroshye barahura cyane uza koza kureba indimo itwa Goget ariko na Robert Kelly yitwaga Arakeri eh bara nahuye n'uwo muntu Arakeri burya arakaza uyu nguye Young Jeezy Young Jeezy rumara peruko meye cyane eh eh arakoze kunyibutsa umuvandimwe ati indimo itwa Love in the Club amashi hahirerimo take amo bakudya baba yangi rapera pari Shirama kanuriko. Shirama kanu. Yo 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 yo. Hahiri yerim. Harashia. Papa papa papa. Harikubuni. Kamis. Mahere na yera. Munuchu za mahere na yanzaniye. Yo yo. Munuchu za mahere na yanzaniye kuhiri. Hano chu za mahere na yanzaniye kwa kakureva. Hano kuri yitu. Hano kuri yitu imaze mwere mwere peranga. Izo femini izo zao. Nikula tukatuka zikuguri yereka. Tukatubizi. Eh yese byo ni sawa ubwo ni sawa kabisa ngabantu umuji kuba mu biragoye ubundi kurapa uguri cyane ni sawa kabisa ya yo yo ani gayo nakibi nari byanjye bati ntuzi kurema bibonye bayibonye kuri Young Jeezy Hano babibonye eh umugoro bansetse abantu tu mbese abantu bakubonye mahere na ubugari hehe ni muri vita mahere na nganzanirira na vita mahere na bari he koko Young Jeezy yeah arabura gato kabisa uye birahura nta kintu kibura rwose nta kintu kimwe kibura birahura neza hano ari kuri YouTube baba babibona ntuzabura ugushuka Young Jeezy ubu ndi kurapa ariko Nizera komeza neza nacyo bazana icyo cyane abantu mwese muze mu ndebere muri apere turi kumwanga unshatse na guye interview y'abarapere Yandirimbo yo yo jama yandirimbo se uyikora buriya mirongo yanditse gute men bro buriya agari ibintu biba byoroshye bro eh idusaba umwanya no gute Muna wicara muri ghetto tukame gito fresh ko itomugomba gutandika ibintu by'imirongo ngaho n'ibega nzamaze tuyitegure